espérate, tú eres Sans. Hubo ni yambura batandukanaga n'ingabo za Afrika y'Iburasirazuba kumwe n'izarwanyije mu sector. Ariko kurwanya mu sector uretse kubeshya kwirengagiza ingabo nk'izo z'imiryango zigice bitamanda. Onye kuba ngo minuwari mu Rwanda nta kintu yakoze. Ariko minuwari manda yayo yari iyo bita observation. Nta kurwana nta bya biri muri manda ya minuwari. Ibyo rero nabare nkuza igishingiro rwose. Tubasuhuze tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi bigwi TV mwe mubara natwe makuru akomeye abarebana n'umutekano ubutabera politike na diplomasi nitwa Jérôme Munyentwari ku murongo wa telefone turi kumwe na Olivier Rwamukwaya. Olivier bite ko numva ibintu biturika aho ngaho ni imvura ni inkuba ni biki Jérôme ni kwa kundi nyine abantu bacicikana imodoka zicicikana zirimo zitaha kandi ku muhanda niyo mpamvu yo kubyumva mu nyine ni kwa kundi harimo na bari gutaha bibe muri Congo abataha bose barimo bacicikana cyane. Yego turi ku itariki 18 nibyo 18 ejo bundi amatora muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo arabatangiye neza cyane. Ibintu bihagaze bite hakurya? Ibintu bihagaze bite hakurya mu gihe amatora aburira umunsi umwe? Abasha kukubwira ni bisa no mujyo goma. Mujyo goma jo basoye rutondo n'abantu bazatorera. Ariko ni karume tu ahubwo bamafite icyo cyo kwibaza ngo bizagenda gute. Amakuru urimo gukurura sanga utwumba tw'amatora turateguwe birote de vote zirahari abaturage nka kwa kundi inaha tuvuga ngo ubukwe buraje nabo barabwiteguye ntago babwiteguye nko mu Rwanda ko bajya bitegura. Hanyuma mbere yuko dukomeza iki kiganiro reka nkurangire muganga kuri wowe waba warabuze urubyaro wowe ushobora kuba wararozwe uruzi bukakuzengereza kuba rero ubona ukora ntibigende mbese ugakeka ko wifitiye inyatsi umugore wawe cyangwa se umugabo wawe aguca inyuma wabuze igisubizo cyabyo hamagara muganga agateranyo 25 07 9 33 12 12. Ndayisubiramo ni 07 9 33 12 12. Hanyuma rero kuri wowe uri mu mahanga urabizi ko kode y'igihugu yo ni agateranyo 25 ubundi ugakurikizaho iyi nimero nkubwiye. Iyi nimero kandi iba no kuri WhatsApp wanamwandikira aho waba uri hose kandi ku isi imiti kugeraho kuko akorana na kampani zo hanze harimo DHL Express. Murabyumva ko ibintu biroroshye cyane. Nkwibutsa kandi ko imiti atanga afite n'ubushobozi bwo kukigusangisha mu rugo iwawe aho uba wibereye kuko ibintu byaroroshye kuri we. Turagushimiye. Ariko urebye abaturage biteguye kujya gutora bazatora. Nubwo nabo ubwabo hari kimwe ibibazo hari abo amakarita y'itora yangiritse. Hari n'abatayafite hari n'abatari kuri lisite y'itora. Ntabwo mbese nuko bimeze muri Norukivu kandi ubu twibuke ko bazatora Goma. Goma umujyi wa Goma niwo uzatora wonyine muri Norukivu muri agace ka Kivu ibice bimuventura afashe ntabwo bizegemeye gutora. Aha, kudatora kw'ibyo bice ubona bizagira ngaruka ki ku migendekere y'amatora muri rusange cyangwa se ku butegetsi bw'uzaba agiye kuyobora Congo? Reka ngusubiremo amagambo Veteri Simwa tubwiye tariki ya 18 z'ukwezi kwa 10 na Congo duheruka ibonagana. Yaravuze ngo Kisekedi yamaze kudekara ko ibice bitazatora byacu. N'uzatorwa ntago azatuyobora. Bivuze ngo umuntu utatoye niba tutazatora uzatorwa ntago azatuyobora bivuze yuko natwe tutaza tudafite ubuyobozi tuzashyira ubuyobozi bwacu natwe. Nibyo Veteri Simwa yavuze. Twitegure indi leta rero mu gice cy'amajyaruguru ya Kivu nyuma yuko batemerewe gutora.
nabo twavuga igice cya Kivuyo y'Amajyaruguru nyine ko na Kivuyo y'Amajyepfo muri zone z'Abanyamurenge naho ni ibyo byabayeho nabo ntibazatora n'ubundi ubwo tuva muri plateau aho muri za Minembwe kugeza ubu amahirwe abakongomani n'abandi bakoresha imbuga nkoranyambaga ndabona bakiyapangira Moise Katumbi Chapwe aye mahirwe yahaye Katumbi ko ashobora kufata amahirwe 39 yo gutsinda amatora ngo kubwitabire bwagaragaye mu rwego rwo kwiyamamaza abantu bitabiraga kwiyamamaza kwiwe bakaza ari benshi waruta abo Kisekedi yari afite ariko ku rundi ruhande perezida Kisekedi ari ku butegetsi ariko kizo perezida komisiyo y'amatora wumva ko nanone nawe yatsindwa nibyo uri kwibaza eske nanone kwibaza amatora Kisekedi natsinda Katumbi ufite abantu benshi ntakaduvuye bizateza nicyo kibazo ubu turatunimukira kuri raporo ya Human Rights Watch yasohotse ku munsi w'ejo mu muryango wo muri Amerika uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu wagaragaje ko amatora agaragayemo urugomo rwinshi kandi rwagiye rukorwa n'abashyigikiye Kisekedi bibasira abatamushyigikiye byagaragaje Human Rights Watch yagaragaje yuko habe kwibasira abatavugamwe na Kisekedi ariko n'ubundi no ku rundi ruhande n'abatavugamwe na leta nabo bagiye bagaragaza kwibasira aba Kisekedi cyane cyane nko muri za provinsi nk'iza Katanga hari wa Katumbi bagaragaje ko bagiye bataka abantu ba Kisekedi byabaye ngombwa ko n'amavideo nari yaguhaye birukana abantu bo mu bwoko bw'inyakasayi n'abana Kisekedi aho akomoka hanyuma Human Rights Watch isoza ivuga ngo hakabaye hakorwa ishyirwamo imbaraga nyinshi kugira ngo abantu nimba bigaragara ko amatora atazaba nako azaba akagaragara mu byose ibibazo byinshi hakabaye leta yakabishyiraho imbaraga yo kugira ngo nyuma y'amatora abantu bazabashe kubaho mu mutuzo ko Human Rights Watch igaragaza yuko nyuma tuje kuzaba urugomo rwinshi n'akaduruvuye kenshi ukibivuga gutyo njye numvise bisa nka binatangaje ukuntu abantu bene wabo nanone wa Kisekedi aho ngaho kasaye birukankanwa hindura pozisiyo ntabwo ndi kukumva neza ariko ndimo ndakubwira nti si kwaba ni nko kwikora mu nda niba Kisekedi na bene wabo birukankana bivuze iki kuba bene wabo wa Kisekedi aho ngaho avuka nabo batamererwa neza birukankanwa bi ni mu bice bya muri province ya Katanga aho Katumbi na Kabila bakomoka ko Kabila buriya Joseph Kabila ni umuhungu wa Desire Kabila kandi na abarubuko bwa wita abaruba rero bo muri Katanga ntago bishimye bano kwa Kisekedi cyane niyo mvumo wo byagaragaye bari kubirukana cyane ntabwo urambaza ngo bihatiki nabo kwa nayo numvise nabi noneho nabo kwa Joseph Kabila Katumbi wose ni abarwa bo muri Katanga nibo rero Kisekedi yirukankana abaturage baho ngaho oya nibo bari kwirukana abantu b'abanyakasayi bakomoka kwa Kisekedi bivuze ngo Katumbi yasoreje muri Katanga niho byagaragaye ku munsi w'ejo ko yari afite abantu benshi imbaga nyinshi y'abantu kandi bigaragara ko bakeneye impinduka ku rundi ruhande bikaniyongera ku mateka y'iyo provinsi ya Katanga nabona mu myaka za 30 yigaragaza yuko ifite amabuye y'agaciro za cobalt basanzwe bafite ibendera rya n'ikirangantego bigeze no gushyira repubulika itarabayeho itarabayeho mu gihe cya Moise Tshombe niwe washyizeho ariko mu butusi sese komaje kujyaho abasha kunga Kongo yose ayihuriza hamwe afashijwe n'abanyaburayi ndetse n'abanyamerika yongera guhuza ibice byose bivuze ngo abanyakatanga ntabwo bakibona muri repubulika na demokarasi ya Kongo bibona nk'abantu bakeneye kuba bakwigenga kuko ubu Katumbi yawe yubaza bari babayeho neza kandi hari ibikorwa byinshi yabasha kubagezaho hari nabyo byongeye kubatoje muri Kivu uretse abadepite biyamamaza bigaragara ko abandi baturage n'ubundi nabo batishimiye ubutegetsi bwa Kinshasa bagende ku bibazo biba muri iyi provinsi abanyarwanda bagiye Kinshasa basabita abanyarwanda batavuga ikintu bakomoka muri iyi ntara bafata nk'umunyarwanda ibyo bibazo biracyahari cyane muri izo provinsi ahubwo tunabihuza
Alliance Defense Congo nayo yavutse yaje yerekana yuko ikubiyemo imitwe myinshi ishingiye ku makomoko gakondo yo muri iyi ntara yakatanga oya yivu yivuye fo ni ya ruguru barimo za gumino harimo za twirwanaho z'abanyamurenge hari imitwe itandukanye yo muri Masisi hakabamo imitwe itandukanye yo muri Ntuza yo muri Kivu y'Amajyaruguru bose basa nkaho bigaragara ariko nabo batihonekera mu butegetsi bwa Kinshasa kuko bigaragara ko izi ntara nkuko amasezerano CNDP yari yasinyiwe 2009 byagaragara ko izi ntara yanditsemo ko izi ntara zigomba gufata nk'intara zasigajwe inyuma n'amateka hanyuma leta nta kintu igeze ikora ngo izi ntara yongereze zamure rero baje kumva ko nk'aho muri aba Kigali mwumva ngo Muventura yafashe umujyi wa Ntuza wabonagaga ariko ubonagana warahageze n'umujyi ukomeye nta mashanyarazi ntazaba nta kaburimbi irimo ntaki kandi ugasanga imisoro yinjiramo irigira Kinshasa bigaragara ko uduce twinshi tugaragara nk'udushaka kwigenga kugira ngo tubashe gutera imbere hanyuma rero ukivuga kuri iyo Alliance de Fleuve Congo ndimo ndabona uwitwa ngo Sukisa Ndayambaje ngo ni coordinateur ajoué ni ariko twavuga ngo wa PDLRCS ngarimo aramobiliza abasirikare be abahungu be ku itegeko rya president ndetse n'irya guverineri w'amajyaruguru wa Kivu ya ruguru arabagira bate arabanga barashaka ko ngo bigumura kuri Fleuve du Congo Alliance de Fleuve Congo uyu mutwe nawe watangajwe mu mitwe igize Alliance de Fleuve Congo yego hanyuma hanga bitandukanyije nawo rero kwitandukanya ntabwo mvuze ngo nokwitandukanya buriya iyo uri mu bice bya leta bibigoranye ko wagaragaza yuko ushyigikiranye n'aba ngaba ariko ntabwo bishoboka no kubona ushoko bari hamwe kuko muri Congo kina karte y'umuntu igezweho ubona abanyamakuru n'abantu benshi bamagana munsi mu bice abo ba mbere baza kuyakira n'ubundi bishimye ko imyigaragambyo bavuga ko bari babangamiwe na leta niko ndimo ndabona amakuru y'ukuntu Moise Katumbi ngashinjwa kuba mu mafia ibyo ni byatangajwe na Jean Pierre Bemba aramwite mu mafia yashingiye kuki radio bita Top Congo FM yumvikana muri Congo hose ni radio ikunzwe cyane yigenga muri politiki neto ariko ntabwo iri kutumerera neza neto wakirimina dusondeka sinzi bimeze ko ngende kugerageza nshaka uburyo nakumvamo ariko ndakeka ko nshobora kuri kunyumva neza ubu ndakumva wakomeza nakubwiraga ngo Top Congo FM y'ikiganiro ku munsi w'ejo na Jean Pierre Bemba mu byabaga yabaganiriye baganiriye kuri gahunda y'amatora bamushinje ikiganiro nagikurikiranye nimugoroba uburyo yigaragaje ajya kwamaza Kisekedi baramubaza ku byego yagaragaye yamagana Katumbi mujye agaragaje ko Katumbi ashobora kuba ari umuntu wo mu mafia ushobora kuba ashobora no gusakaje abaturage bagapfa ku nyungu ze bwite nibyo agaragaje kandi agaragaza ko Katumbi ari uburyo ari gukoramo ngo arabizi neza ko azatsindwa amatora ngo ariko Katumbi kuko twashoboye ngo azinjire muri sisiteme y'ikoranabuhanga y'amatora igaragare ko amatora bayizi niko yagaragaje hanyuma yongera ko none Katumbi yiteguye guteza akaduruvayo mu gihugu mu gihe atazaba yatsinze amatora nibyo mu by'ingenzi Bemba yaganiriye na cyo kimwe kuri Top FM ibyo ngibyo nibyo muri kampanye electorale birumvikana ko haba hahiye hanyuma rero nyuma yuko kuri uyu wa 15 z'ukwa 12/2023 i Nairobi mu murwa mukuru wa Kenya murimo muratwumva neza bwana Olivier turakumva neza rwose haba havutse ikitwa Alliance de Fleuve Congo kibona Corneille Nanga yegeranye cyangwa se ashyigikiwe ari kumwe na rwose na president wa M23 Bertrand Bisimwa
byateje impagarara zikomeye cyane. Abambasaderi baratumizwa muri East Africa, baratumizwa muri Kenya, ndetse wa Kenya nawe arahamagarwa. Kugeza ubu ngubu wabonye igisubizo William Ruto yahaye Congo, yibwira ko rwose ari igihugu cya demokarasi kitahamagaza cyangwa se kitafata abo bagaragaye muri Kenya batangiza uriya muryango ugamije guhungabanya umutekano wa Congo nk'uko bo Congo ibivuga. Iki gisubizo wakibonye, wacyakiriye ute, wowe urabona gifite ishingiro? Igisubizo ndagifite. Urumva nka leta ntabwo ari leta itabasha kugira icyo ibivugaho. Leta yihe? Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Nimba bahuriye mu muryango wa East Africa. Kenya, Uhuru Kenyatta akaba ari umuhuza mu biganiro bihuza leta ya Congo na M23. Kumva ko hari undi mutwe wundi wavutse urimo M23 uje kurwanya ubutegetsi bwa Congo, ntabwo byari bijya kurangira gutya na gutya. Leta ya Congo nabwayo nka leta itagize icyo ikora, bifuje yuko leta ya Kenya nkaho nka leta bakorana nk'umuhuza, ibintu byarabereye hariya. Aho banasabye ambasaderi wa Kenya kuko yari yahamagaje ku munsi w'ejo i Kinshasa akajya kukwisobanura, yahuye na minisitiri w'ubutegetsi w'igihugu baraganira, musaba ko wenda habaho gukurikirana bari aho naho byabereye. Bagomba gukurikirana uburyo binjiye muri Congo n'uburyo bagombaga bakagombye kuba baranafashwe bagafungwa nko gukora ibintu ku butaka bwa Kenya. Ariko uburyo ntuza William Ruto nka perezida wa Kenya yasubije ko igihugu kiba kirimo demokarasi, kandi bahereza uburenganzira bw'itangazamakuru gukora ko abantu bagenda bakicarana ngo babone itangazamakuru, ntabwo ari icyaha bajya guhanira abantu rwose. Abantu turenganza ko bakora dekararasiyo mu gihugu ku butaka bwa Kenya, bagakora ibijyanye n'itangazamakuru bakaganira ko kirimo demokarasi kandi batanga ubwisanzure. Ibyo rero ntabwo bijyanye n'ibyo leta Kinshasa yifuzaga. Yifuzaga ko haba kubakurikirana ibyo byose, ni nayo byateje ibibazo ubwo biyambura batandukanaga n'ingabo za Afurika y'Iburasirazuba ko ngo ntizarwanyije mu Ventura. Ariko kurwanya mu Ventura uretse kubeshya kwirengagiza ingabo nk'izo z'imiryango zigira icyo bita manda, wabonye ko bavuga ngo minuwari mu Rwanda nta kintu yakoze. Ariko minuwari manda yayo yari iyo bita observation, ntabwo Rwanda ntabyo biri muri manda ya minuwari. Ibyo rero nabariya ntuza zunagare Congo muri East Africa bagiye isano batanga. Rero Misiri ariyo cyatanze inkunga kuri komisiyo y'amatora. Inkunga y'iki? Yo kudepurasa ibikoresho bya komisiyo y'amatora mu ntara zitandukanye. Hari indege zatanzwe na Misiri zo gutanga ibyo ngibyo. Nacyo ni igisabwa guverinoma ya Congo. Ese guverinoma ya Congo nta bushobozi ifite bwo gudeparasa ibikoresho bya komisiyo y'amatora aho abantu bazajya gutorera? Ni ngombwa ngo haze n'igihugu nka Misiri gitanga inkunga y'indege, Katumbi we yavuze ko yabitanga, ntibamwemerera. Ariko nacyo ni igisabwa. Ese nk'ubu Leta y'u Rwanda irumva yiyambaza ngo yiyambaze ibindi bihugu, nacyo rero bitagaragara neza. Ntuzi gufunya muri Leta ya Congo uza amafaranga yinjiye muri leta bikageza aho rero yumva ko bagiye kwiyambaza igihugu nka Misiri ngo kibafashe gudeparasa ibikoresho, ntabwo bigaragara neza. Ntabwo bigaragara neza. Hano ndimo ndabona iki kintu cyatanzwe bitekerezo ku bintu byinshi. Nkugaruye inyuma gato ya kuri iki kibazo cya Alliance, ndimo ndabona umuntu, reka muvuge mu izina kugira ngo tumenye aho biva. Ntabwo nzi niba ari ku ruhande rwa Congo cyangwa se ari ku ruhande ubwo rwayo mu 23 cyangwa se rwa Alliance. Ikigaragara cyo yitwa Joseph Mukendi Lominipota, uramuzi? Oya. Aragira ati hashtag RDC na Kenya, mu gifaransa ati si on se pose de vraie question, ati twibajije ibibazo niura byagombye kuba byibazwa. Etat donné que la République démocratique du Congo et le Kenya sont tous membres de l'ONU, y compris les USA, United States of America. Aha niho kuvuga ngo urabona Repubulika ya Demokarasi ya Congo na Kenya byose ni ibihugu membre bya ONU kandi bihuriyemo na Leta Zunze za Amerika.
Ati admettons qu'un mouvement politico-militaire plaît allègrement à l'Al-Qaïda pour attaquer les USA. Ati noneho reka dufate ko mouvement politico-militaire ije ikaba ifite nk'ihuriye na Al-Qaïda kugira ngo igahabwa umwanya ahantu kugira ngo itegure ibyo kwataka Leta Zunze za Amerika. Ati le président William Ruto réagirait-il de la manière similaire? Ngese président William Ruto yasubiza ibyo byabereye aho nkuko yasubije Congo. Arakomeza aravuga ngo est-ce que les USA prendra cela pour une expression démocratique? Ati Leta Zunze za Amerika ibyo zabifata nka demokarasi. Face à un mouvement terroriste déclara une sélection armée. Kubanu reka ngusubiza hangara. Reka ngarangize uri buze kuma commentaire. Ati kubanu bigaragaza nk'abashaka gutera igitero cyangwa se kuzambya umutekano w'ahantu runaka w'igihugu kinini. En cours de sanction y compris selon le droit kenyan. Ati d'ailleurs la constitution kenyan n'est pas le seul critère. La charité des UN prévaut. Aravati ntabwo hari hakuye no kugererwa ku itegeko nshinga rya Kongo gusa ati kuko hari na charité za ONU zigaragaza y'umuryango wabihumye ngo donc en tant que membre d'ONU le gouvernement kenya ne peut pas soutenir des groupes nuisa à d'autres états membres. Ubwo yifashishije charité za ONU gusa aravuga ati reka nze ngusubize nyine. Aha. Mahame ya Roni ore ntago yigeze ideklarara M23 kumu M23 terroriste ntari kayita kwita nk'umutwe terabwoba ni bya leta yakugo imbo bategeka ngo bagakire nuko M23 ifatwa nk'abanyagihugu bahana uburenganzira bwabo bashaka ko ibibazo bafite byakemuka n'imiryango yabo. Nicyo nasubiza leta ko ngo nimodeka rero nka M23 nk'umutwe w'iterabwoba ntibivuze yuko uwo mutwe n'undi mutwe w'iterabwoba kuko ntago runi yigeze ufata nk'umutwe w'iterabwoba. Nicyo nshaka gusubiza na Amerika ntigeze ifata icyemezo cyo gufata M23 nk'umutwe w'iterabwoba ahubwo na ibyo byose byakunze kugaragaza yuko akeneye ko leta Kongo yagenda ibiganiro n'uwo mutwe ibintu yagiye yanga. Ntigashaka gusobanura ko ngo Leta Zunze za Amerika zafashe nk'umutwe wa Al-Qaïda umutwe w'iterabwoba ariwo wasanga na Loni niko yawufashe. Ndakeka utigeze wumvaho nk'umuntu wo muri M23 waje muri boite igoma akitukije igisasu. Oya ni muvo ni Liberia n'abantu bari aho muvamo politiko militeri barwana bakavuga ibyo barwanira bakarwana ku mugaragaro na atanta teroriste bigeze bakora nta bitero by'iterabwoba washobora ngo mu Goma mu gihe butembo ngo batukije ibisasu byisha abantu ya bigeze bo n'ubwo ibyo Leta ya Kongo ivuga ni ibyo ku giti cyayo nta kurwana rwa Loni na Amerika nta kiba bivuze. Dusubire inyuma gato dusoza nakubwiye ko ubushize intambara zibera muri Afurika kenshi na kenshi habarimo no kuko abanyaburayi abo mu burengerazuba muri rusange bakunze kugaragaramo bigaragare ko intambara iri kubera muri Congo na harimo kuko abantu benshi harimo n'inyungu z'abantu benshi nuzumve ngo M23 ku nyungu zayo ariko bagira uburenganzira mu gihugu nk'abandi baturage ariko iyo mvuga ngo ni nk'ubwo Leta Zunze za Amerika ngo zitegetse ko agahinga imirwa ntigahagarara ubwo Amerika nta kaboko ifitemo ntacyo nongereho mbishyiriye aho ngaho. Urakoze cyane, reka ngushimire cyane kuba twabanye muri aya makuru akomeye arebana n'umutekano utabera politike na diplomasi. Ariko akabazo kanyuma k'amatsiko, urabona umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba hamwe n'izi ni tansiyo irimo igenda izamuka diplomatiquement hagati ya Congo na Kenya, hagati y'u Rwanda na Congo nibimeze neza, hagati ya Congo na Uganda nibimeze neza. Urabona icyerekezo cya East Africa nk'umuryango ari ikihe? Ari ijambo rya kandi ongera subiramo network irabyanze ndakubwira ngo hari ijambo ngiye
kandi ibyo byo cyangwa ntacyo byavuze kongeraho yego yego narashakubwira ngo ibihugu byo muri Afurika byagiye mu ntambara ya Kongo bishaka ko haboneka amahoro byagiye mu ntambara ya Kongo bishaka ko haboneka amahoro byangoye ntabwo biri kumvikana neza nakubwiraga ngo yego yego ibihugu byo mu karere byagiye bijya muri ntambara muri Kongo bishaka kugaragaza ko bishaka ko habaho inzira y'amahoro intambara zikarangira ariko kuba byarije byisanga gutya ntago avuga ngo wabishinja ko ari uruhare byagizemo ntabwo nubwo ngo inzira y'amahoro yijyaho byagiye bigaragara ko ku ruhande rw'abari bahanganye ntago basagaga byagaragara ko nkaho inzira y'amahoro nta kintu yamara kuri iyi ntambara rero kuba bya haba umutekano umubano muke hagati na Kongo ntago mbibaragiye njye mibare yuko abaturanyi bagomba kubana byanga ngombwa ko abaturanyi ahubwo ni ukuvuga ngo iyi ntambara irimo politiki nyinshi nayo kuri ijambo ryo kubara irya nyuma n'ubundi mu karere niko rinkubwiye irimo politiki nyinshi kujijishanya no kujijisha abaturanyi esike wibaza yuko ibi bintu byose biba hano muri Kongo perezida Tshisekedi atabiziho icyo ni kimwe aba nanze kuvuga byinshi kugira ngo nabo dutege amatwi baze kubyumvaho esike ko hari abagaragaza yuko hari umubano wihariye Tshisekedi yari na M23 bagiye bagana kenshi na kenshi Tshisekedi agasanga nta kintu ziyafata ku byo agiye yumvikana na M23 kuko muri ngoma yavuze ko yari abatwaye muri 2010-2020 bari Kinshasa ariyo baganiragaho igihe bagomba kumufasha no kuzamushyigikira Tshisekedi akabihagarika bigaragara ko M23 na Tshisekedi hari aho bahuriye baganiriye n'umuvugizi w'M23 ko M23 agaragaje yuko hari aho bahuriye na Tshisekedi ibyo baganiriye bitabasha kubahirizwa bigaragara yuko ibiba n'ibivuga byinshi barimo kujesha abaturage ariko mu by'ukuri iyi ntambara ifite finali yayo ni ikigamije ndavuga ngo serafekijensisiremoye ibizarangiza intambara ibyo za by'ukuri tutiteka ibyo bagiye bavuga Bwana Olivier Rwamukwaya urakoze cyane kubwa intervention urakoze cyane kubwo tuba tugiranye iki kiganiro nk'iki ngiki tugushimire cyane nk'ibigwi TV tunashimira n'abantu badukurikiraho baherereye hose nawe urababwira uti ahanyuma na nyuma umusozo uzagaragaza iryo abanyapolitike bagiye bahisha abaturage yego yego urakoze cyane